Hari mu mezi atandatu umuntu yakomeza kurusukaho amazi ukazaba rukimeze gutya muri ayo mezi atandatu nicyo gihe numva rushobora kubaho turabakeneye rero kandi mwabitweretse ko n'ikindi gihe muzaba muri hafi yacu ndumva
ntabwo ari byinshi ifite byo kuvuga uko bigaragara ku maso, ndabona ko twishimye kandi ni ukuri kimwe mu bintu bidushimishije ni uko turi kumwe namwe. Twashoboraga kuba twicaye twembi gutya gusa, ariko kuba turi kumwe byabaye byiza cyane kurushaho. Umwe wese wageze hano ndamushimiye, abatahageze nabo babifite ku mutima kuko barahari benshi, ibyiza biri imbere. So turabasaba ko mukomeza kudushyigikira, turabifuza mu nama za buri munsi, turabifuza mu bigiye gukurikiraho, kugira ngo natwe tuzagere noneho ahantu buri wese avuga ngo wow. Ubwo rero nta kabuza ko muzahaba, nta mpungenge dufite ko muzakomeza kutwereka urukundo mwatugaragarije no kuri uyu munsi. Ijambo nari mfite ryo kuvuga ni iryo, Imana ibahe umugisha kandi muzagira umwaka mushya muhire wa 2019, byiza biwurimo tuzabisangire kandi twese twishimye. Mwakoze.